Muraho muraho twongiye kubasuhuza by'umwihariko abakunzi ba Black and White. Nukuri uyu munsi twabakoreye umuteguro mwiza mfite amatsiko yo kumenya niba mwawukunze. Reka tubanze tubatembereze muri isaro mwitegereze neza ayo mabara tuvuga bize kudufasha kuganira muri detaye ibiri muri iyo nzu. Ndakeka ukurikije ubwiza buri muri uyu mukara n'umweru ko hashobora kugira umuntu uhindura gahunda akavuga ati umukara n'umweru mbigize nomero ya mbere mu mabara nkunda cyangwa se nomero ya kabiri. Reka turaza kubabona, turaza kureba ibyo muri butubwire muri comments. Murabizi rero ko dufasha abantu gutegura amazu. Yes, dufite iduka, turacuruza imitako, ariko hari igihe natwe tuba tudafite byose. Cyangwa se niyo tugiye ku isoko rusange gushaka ibyo twategurisha amazu y'abakiriya bacu, hari igihe no ku isoko tutabisangayo bisa neza nk'uko tubyifuza. Ugasanga ni ibintu byiza ariko ntibijyanye. Aho rero niho hatumye dushyiramo imbaraga kugira ibintu natwe twikorera n'amaboko kugira ngo bidufashe gukurayo bwa bwiza cyangwa se kugera kuri bwa bwiza abakiriya bacu baba bifuza. Nk'iyi misego, imitako yo ku gikuta n'ibindi bintu twabyikoreye kugira ngo bwa bwiza twifuza ko tubugereho. Twaba tuye ijambo ryiza rya prayer is the weapon, niryo jambo natwe rimaze iminsi ridufasha. Nukuri mureke dufate gusenga nk'intwaro yacu ikomeye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tugomba kugira inama abakiriya bacu gukoresha ikiringiti muri saro, kugiteguraho kugira ngo umuntu uri bugire ubukonje mu masaha ya nimugoroba. Hari abantu bakonja ndetse igihe kinini, hari n'abandi bakunda gukonja wenda nko mu gihe cy'imvura abashe kukifashisha. Ku meza nta bintu bidasanzwe twakoresheje usibye home iri yanditse mu giti, yes mu giti, ndetse ni speaker umuntu ashobora gukoresha ashaka kumva nka muziki cyangwa ijambo ry'Imana ariko adashaka ko iyo sound bimwegereye. N'ibitabo byiza ushobora gutegura bitewe n'imyizerere yawe cyangwa n'ibyo ukunda, The Purpose Driven Life by Rick Warren na God's Inspiration Promise Book. Na iyi ni impano nziza inshuti yanjye Desire Ingabire yampaye. Thank you so much Desire, I love you so much. Niki gitabo nacyo kibamo amagambo meza cyane agukomeza cyangwa se akakomeza umubano wawe n'Imana. Ushobora nawe gukoresha ibitabo ukunda, niba ukunda politics akaba ari byo ushyira hafi kugira ngo niba hari umushyitsi wagusuye uri hafi aho uri board abikoreshe, cyangwa nawe mu gihe uruhutse mu masaha ya nimugoroba. Twizere ko rero mwabikunze mubisangize n'abandi. Naho ubutaha murakoze cyane, bye.